Hello guys, mumeze gute uyu munsi ndagira ngo mbagezeho iyi video kuko hari benshi mu bantu bayisabye. So ndagira ngo mbasobanurire uburyo mugurisha ibintu kuri Facebook. Ibintu byoroshye cyane mu byukuri iyo ubibonye biragufasha gutuma utajugunya ibintu byawe cyangwa se you know wifuza kugira ngo uzane ibintu bishyashya mu rugo. Bya bintu wari ufite bishaje cyangwa se ubona yuko utakishaka ntubijugunye ahubwo ukabizana ahangaha. Nk'uko mubibona murabona yuko nashyize akaziga mu kazu, aka kaziga bakita marketplace. So kuri Facebook iyo hagiye ukabonaho iryo jambo ndetse ukabona ako kazu ni kukandaho, wamara kugakandaho kakakujyana ahantu ba nakwita yuko ari kuri sell. So kuri sell nuko ushaka kugira ngo ugurishe ibintu. Iyo ugeze kuri step ya kabiri uragenda noneho ugakanda kuri iryo jambo sell, ugakanda ahantu hari items kuko ni ibintu ushaka kugira ngo ugurishe biri mu nzu. Uyu munsi ndatanga urugero rw'uko waba ushaka kugira ngo uhindure intebe zo mu nzu. So ukanda ahangaha, wamara kuhakanda noneho bagahita bakujyana ahantu ugomba gushyira amafoto kugira ngo werekane n'icyo ushaka kugira ngo ugurishe. So ngiyi foto rero uhita ukoraho, baguhereza option ebyiri iyo warangije gukanda kuri aho ngaho maje kwerekana mu kanya. Baguhereza option yuko mbese urashaka kugira ngo ufate ifoto icyo kintu ako kanya cyangwa se urashaka kugira ngo urebe icyo kintu muri telefone yawe warangije gufata amafoto mbere. So njyewe rero nari narangije gufata ifoto ubwo mpita nyishyira aho ngaho. Iyo ubirangije rero bahita bakubaza ibintu nk'ibi ngibi. Ifoto yahageze barakubaza bati ese iki kintu ugiye kugurisha ni ikintu ki, ni ihe titre ushaka kugira ngo ugihe. So kuri wowe urabizi n'icyo ushaka kugira ngo ugurishe. Bakakubaza ati ese ni ikihe giciro ushaka kugira ngo utange, urugero $25 cyangwa se $10 cyangwa $5 cyangwa se $350, you know ibiciro ibyo ari byo byose wowe ikintu ushaka kugira ngo ugurishe nicyo wandikaho ngaho. Noneho bakakubwira bati ese iki kintu kiri mu yihe kategori. Hari kategori nyinshi, ufite ibintu bya art, ufite ibintu by'abana, ufite telefone se, ufite intebe zo mu nzu se, ufite ameza, you know, ufite amakanzu, ni ibintu byinshi cyane baguhereza aho ngaho. Wowe ugahitamo ni ikihe kintu ushaka kugurisha ubona kiri mu yihe kategori, sibyo? Nkanjye izi ntebe navuze nti ndazishyira muri kategori y'intebe kuko nicyo niho zigwa, ntago najya mu bintu by'abana kandi mbona yuko ari intebe nshaka kugurisha. Kondisiyo yazo rero zihagaze gute? Ushobora kuba warazikoresheje neza ukavuga uti izi ntebe zanjye ni nziza kandi ntago zisa nkaho zimeze nabi. So ukavuga uti ziri like new, niba ari moyenne you know kuko zimazemo imyaka ibiri cyangwa itatu, uti ziri used ariko ziri good. Ni urugero niba zifite nka tashe cyangwa se zikaba zifite you know akantu kapasutse, icyo ukora uravuga uti ziri used ariko ntago zimeze neza, akaba ariko ka buto ka nyuma ukoraho. Ya nkuko mubibona ndi kushyiraho titre intebe, niba waraziguze urugero $500 ukavuga uti ya kuko maze imyaka ingahe, reka nzishyire kuri 350 cyangwa se reka nzishyire kuri 250. Ubundi bakakubaza bati ni izihe kulere z'izo ntebe zawe, you know buri kintu cyose baraza kukubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo. Ukareba mu makuleri ikintu cyawe gifite irihe bara, so ugahitamo ibara. Ngewe nahisemo umukara. Warangiza materiere icyo kintu imeze gute, ni plastike se, ni leather cyangwa se ni, so uhitamo materiere y'ikintu ufite icyo ari cyo.
So ugakomeza aho hasi bakakubaza ama style ibyo byose ntabwo biri ngombwa kugira ngo byuzuze nk'uko mubibona bavuga yuko biri option. So ukajya muri description nayo barakubaza bati ese niki ushaka kugira ngo umuguzi uraza kugura iki kintu cyawe yamenya nk'amakuru yacyo. So ushobora kuba ufite urugero intebe utize intebe nzimaranye ukwezi cyangwa se umwaka ariko numva nshaka kugira ngo nzihindure intebe zanjye ni nzima nta kibazo zifite nta mwobo uriho cyangwa se amatashe. So, muri make wandikamo ibyo ushaka kugira ngo umuguzi uraza kugura amenye. So ukajya ku ma tags nabyo ni ijambo rifasha abantu cyane mu gutuma bamenya ni iki kintu nshaka kugira ngo ngure. So iyo ugiye nko gushakisha icyo kintu kuri ahanga kuri Facebook ayo ma tags washyizeho afasha abantu guhita babona icyo kintu cyawe wa postings yaho hantu. Hanyuma muri kubona barakubaza bati ese urashaka kugira ngo uhishe abantu bawe bari kuri Facebook hatagira umuntu ubona ibyo wapostinze. Ni uburenganzira bwawe. Niba ushaka kugira ngo icyo kintu cyawe cyihute cyane wareka iyo buto ntuyikoreho, ariko niba udashaka ko babibona uhita uyihindura ubururu kugira ngo ntibabone ikintu ugiye kugurisha, ahubwo abantu batuye mu gace k'iwanyu nibo bonyine baraza kubona icyo kintu cyawe ushaka kugira ngo ugurishe. Iyo urangije ukanda aho hari next, murabona ko hari utukoni tubiri dusigaye. So utwo dukoni tubiri dusigaye agakoni gakurikiyeho uhita bakubaza location yawe ni iyihe, ni ukuvuga utuye ahagana hehe, ni uwuhe mujyi waba uherereyemo. So biba byoroshye cyane kuko bahita uhita uvuga uti okay, ntuye muri uyu mujyi n'uyu nguyu bitewe n'ahantu aho ariho hose uherereye. So bihita byoroha cyane. Ahari munsi yaho bakakubaza ngo ese ni ubuhe buryo ushaka kugira ngo umuguzi naza aze gufata icyo kintu, ukavuga uti njye ntago ndajya kukidelivera ahubwo we yaza akaza kugipikinga aho ngaha ntuye cyangwa se local pickup only. So iyo ngiyo iragufasha gutuma abantu batuye mu gace k'iwanyu bonyine aba ari bo baza kubireba. Iriya po ya nyuma nayo nuyigeraho kuko uragumye ukanda next. Po yindi ikurikiyeho barakubaza bati ese urashaka kugira ngo ubipublie, urifuza kugira ngo ayandi magrupe akorana na Facebook agufashe kugira ngo ikintu cyawe kigurwe vuba vuba. So hari amagrupe liste baraza kuguhereza ndende z'aho ngaho utuye, ariko zo ntago ari ngombwa yuko uhitamo kuko nabyo bagusaba ibintu byinshi, ama email ibintu byinshi. So ibyo ngibyo byo urabiskipinga ntubigire, ahubwo ugahita ukanda ahantu handitse gupiblia. So wamara kubipiblia birahita bijya kuri marketplace yo kuri Facebook. Ni byo ngibyo rero nifuje kugira ngo mbasobanurire uyu munsi, byaba se bigufashije wowe wabyifuzaga. Niba bigufashije give me a thumbs up, ubundi sharing iyi video kuko abantu benshi cyane bari mu mahanga baba bakeneye kugira ngo bamenye information nk'izi ngizi. Nuko rero we sharing cyane n'inshuti ziri mu mahanga. Ikindi niba hari ikindi kintu wifuza kugira ngo mbasobanurire aho hasi muri comment ukinyandikire kugira ngo nzabashe kukibagezaho. Nimumpa ibitekerezo ibyo mushaka kugira ngo nzajye mbagezaho aho hasi muri comment, ndacreatinga playlist y'ibintu mwebwe mwifuje ko mbagezaho. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.